ihanganire iryo joro n'icyo gicuko mu gitondo haramanwa. Ihanganire ibyo bihe by'urugaryi, imbere hari iki? Hari isarura, hari meshi. Ihanganire iyo situasiyo mbi urimo, ubwo burwayi, ibyo bigeragezo, izo ntambara, ayo magambo, iyo nzara, ubwo bukene, ayo madeni. Nta kintu kijya gihora uko kiri. Ubuzima ni ikintu kiri changeable, ni ikintu gihindagurika. Ubuzima cyangwa se ibihe birahindagurika, birahindagurika. Abantu twese benshi cyane tuvuga kandi tukagaragaza ko twanga Satani mu magambo, ariko ibikorwa dukora bibi bijya bigaragaza ko tumukunda, urwo gupfa rwahebuje. Kandi koko ni nako kuri, ibikorwa biruta amagambo. Aho kubwira umuntu kenshi kumukunda, ahubwo ukwiriye gukora ibikorwa bigaragaza kumukunda. Imana ishimwe. Bene Data, nshuti z'umusaraba, dusangiye urupfu no kuzuka kwa Kristo. Imana umwijiri w'umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndabashuje mwese, abo twaherukanaga mu mwaka washize 2023, ngira ngo mu kwa gatatu nibwo bamwe muri mwe baheruka kumbona. Abandi bagiye bakurikirana video zanjye zari zaprodinze, video z'amasengesho yo kubohoka, inyigisho zitandukanye, ubuhamya, benshi bagiye bakomeza kubikurikirana. Ndabashuje rero mu izina rya Yesu Kristo. Twari tubakumbuye. Imana mu ijuru ishimwe kandi ihimbazwe ko twongeye tugafata mikorofone tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kuko yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza. Kandi kugaruka kwe mu isi gutwara itorero ni uko ubutumwa ngo buzabwamaze kubwira ko cyase kubwirizwa amahanga yose, ubutumwa buzabanza bwamamare amahanga yose, hanyuma niko umwana w'umuntu azahera ko agaruke. So ndishimye cyane kuba mfashe uyu mwanya kugira ngo tuganire ku magambo y'Imana, tuganire kuri Bibiliya, ijambo ry'Imana, ijambo ryabayeho tutarabaho, ijambo ryaremye isi, ijambo ryashyizeho iyi mibu, uyu mubumbe turiho n'indi mibumbe itagigaragarira amaso ya muntu. Imana yashinze isi ikabamba ijuru. Tujye kuganira ku ijambo ryayo. Ese umwami wacu Yesu, Imana yatanze umwana wayo ukeneye, akamwiriza mu isi kugira ngo acungure umuntu, amwambure Satani nyuma yo kumushuka akamutura mu cyaha. Tujye kuganira ku magambo y'Imana. Rurema, nyiricyubahiro wahanze isi n'ibirimo byose. So mu ijambo ry'Imana aho turaza kuganirira, mu ijambo ry'Imana niho uramenyera byinshi kurusha ibyo nakubwira. Ntabwo byinjye kuvuga ari ibyanjye, kuko ibyanjye ntacyo bimaze, ahubwo bifite umumaro n'iby'Imana. Nibyo ngiye kuvugaho cyane, ngiye gutindaho cyane. Mu ijambo ry'Imana uraza kumvamo ibyawe, uraza kumvamo nanjye uraza kumvamo ibyanjye, kandi nawe uraza kumvamo ibyanjye. Mu ijambo ry'Imana niho harimo ubuzima bwose. Mwuka wera dusobanurire nk'umufasha twasigiwe. Mwuka wera njye mufata, urabona mu gihe kirema Imana yaravuze ngo ntago bikwiriye ko Adamu aba wenyine, cyangwa se umuntu, Adamu bisobanura umuntu aba wenyine, ngabwo reka muremere umufasha umukwiriye. Arangije amusinziriza, akura igufwa mu rubavu rwe, arihindura umugore, ariwe mufasha nyine wari urimo kugira ngo afashe Adamu. Ikintu cyabaye, uwo mufasha yamufashije gukora icyaha, cyangwa se yamufashije kugwa no kwica amategeko. Ariko Yesu Kristo nka Adamu wa kabiri wari uje mu isi, nawe yaravuze ngo ntabwo ngiye kubasiga mwenyine, nawe adusezeranya undi mufasha. Uyu mufasha ari wo Mwuka Wera, uyu we ntabwo bishoboka ko yashukwa, ntibishoboka ko yatwoshya gukora icyaha,
kuko biravuga ngo ibyo umwuka yanga nibyo twebwe abantu dukunda kamere zacu abantu dukunda uyu mufasha rero twohererijwe ubushobozi bw'umwuka waratworejwe n'ubushobozi bw'imbaraga n'umufasha w'imbaraga utugira inama n'umufasha w'imbaraga utuganiriza kandi uduhumuriza n'uyu mufasha turaza kwinginga akabana natwe mu ijambo ry'Imana kugira ngo tuze kwakira imbabazi z'Imana n'ibitangaza by'Imana tuze kwakira ubuntu bw'Imana binyuze mu ijambo ryayo kuko Imana yari irahiriye iravuga ngo n'ukuri ntabwo ijambo ryanjye nzarekura nzaryohereza ngo rigende gutyo gusa ahubwo rizagenda risoze icyo nageze gute narituma so reka dusome mu bwiriza ibice mu bwiriza igice cya gatatu murongo wa mbere turageza ku murongo waho wa munani ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kurandura igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwinda guhoberana igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro mwakeneye neza ijambo ry'Imana ngufitiye umutwe w'iki kigisho uragira ngo uragira uti humura buri kintu cyose gifite iherezo ryacyo humura buri kintu cyose gifite iki iherezo ryacyo birashoboka ko iri jambo sanswe risoma ndabizi ni ijambo abantu benshi bazi ariko mu mwuka ni bishyashya uraza kumva ari bishyashya by'Imana ije kuganira nawe kuko iminsi irasa ariko ntabwo ugeze gute ntabwo ihwana uyu munsi ugiye kunyumva kumva iyi video uyu munsi nta nubwo wigeze ubaho mu mateka y'isi nta nubwo uzongera kubaho gusa usa n'iyindi niyo mpamvu rero iby'Imana ijya kuvugana nawe uyu munsi ufate nk'aho uyu munsi ari umutazi utazongera kubaho kandi utarigeze ubaho hanyuma wumve iby'Umwuka w'Imana kuganiriza ubwo tura tuvuga ijambo ry'Imana ndetse no gusenga mu by'ukuri Imana yaduhaye timetable y'ubuzima Imana yaduhaye timetable y'ubuzima uburyo ubuzima bwubatsemo uburyo tugomba gutwara buno buzima uburyo ubuzima ikiremwa muntu kigomba gucamo uburyo bwubatsemo iyi nayo ndimo nsoma ni timetable y'ubuzima Imana yandikishije ariko ikintu kibabaje kandi giteye agahinda nuko abantu twiga ariko twize igihe kirekire uko timetable y'ubuzima yubatse ariko abantu ntabwo tujya gufata turiga ariko ntabwo dufata iyi timetable y'ubuzima cyangwa se iyi orere y'ubuzima yatangiriye muri Eden irakomeza igihe no mu gihe cyano irakomeza igihe no muri iki gihe turimo ariko abantu kwiga byagize gute byaratunaniye wenda reka dufate nk'urugero Bibiliya iravuze ngo buri kintu cyose kigenewe igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo hariho igihe cyo kuvuka kandi koko icyo gihe kirahari ariko kandi hari n'igihe cyo gupfa hari abantu wabonye bavutse ariko na n'ubu ntabwo bagiye guteba kiriho hari abantu ugeze kubona baseka ujya kubona barimo kujya gute barimo kurira nawe ubwawe hari igihe wabayemo urimo guseka cyangwa se urimo kurira nyuma wisanga mu bindi bihe byo kujya gute mu bindi bihe byo guseka niko ubuno buzima bwubatse hariho igihe cy'amahoro hariho igihe cy'ibibazo cy'intambara turwana nazo
ariko uko bijanye na kose icyo gihe ntabwo uzagihoramo. Bishatse kuvuga iki? Uburi munezero ukurikizwa n'umubabaro, na buri mubabaro hari giherekezwa n'ibyishimo. Ubwo bivuze ko nuzajya ugera muri kimwe muri byo uzajya umenya igikurikiye. Gusa ikiremwa muntu kuko cyaremwe nibundi gishaka Imana ifite purpose kugira ngo kibeho mu cyiza, hanyuma umuntu agakosa akishakira n'ikibi kuko aramubwiye ngo nurya ibina nkubujije no gupfa uzara gute uzapfa. Kuko iki giti ni igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Bari babayeho mu cyiza batazi ikibi, birangira bagize amatsiko yo kumenya ikibi. Ikibi kiringiye. Niyo mpamvu twebwe twumva twabaho mu bihe byiza, twumva twabaho mu bihe by'ibyishimo, duseka, duselebura. Ariko najya mubwire ngo celebration ikurikizwa n'umubabaro. Celebration sometimes ikurikizwa n'iki? Na sadness, n'ibihe bikakaye, n'ibibazo, n'umubabaro. Ibyo ni ibintu bidashobora guhindura. Niko isigize gute? Niko isi yubatse. Turiga ntabwo dufata. Ikintu kiyakimbabaza nuko dukunda kuvuga umuntu uri mu bihe arimo runaka, ibihe byahindukiriyeho, ibibazo byabaye ibibazo. Umuntu akaba yambara inkweto imwe, umuntu akaba yambara imyenda icitse, umuntu akaba ari umukene, umuntu akaba arya bigoye, umuntu akaba mbese wenda yari afite uko ari, nyuma bigahinduka akajya mu bindi bihe bibi. Ugasanga turiho turamuvugiraho, ugasanga abantu turiho turamwataka, ugasanga abantu turiho turamuciraho iteka ngo dore buno buzima. Ndajya nkumbwire, nta muntu n'umwe ku isi utanyura mu buzima uriya muntu arimo gucamo. Nta muntu n'umwe ku isi utaca mu buzima mugenzi we. Ikiremwa muntu kigenzi cye kirimo gucamo. Buri situasiyo yose ukiri ku isi wayinyuramo. Mu itangiriro ibice ngira ngo ni 8:22, Imana yabwiye Noa amaze gutamba igitambo, umubavu urimo guhumura neza, uzamutse. Igi Imana imaze kurimbura isi, Imana yanyije iravuga ngo ndirahiriye nibikongere kubaho ko isi irimbuzwa n'amazi, kuko gutekereza no kwifuza kw'abantu ari kubuhere mu bwana bwabo. Abira araho ivuga ngo uko baguje bagwije ubwinshi nako bagwije iki? Ibya bishatse kuvuga iki? Aho ngaho yaravuze ngo nitangirira 10:22 ngo isi ikiriho, fashe umwanzuro, isi ikiriho ibiba nisarura, imeshi n'urugagi, amanwa n'ijoro, ntabwo bizagira gute, ntabwo bizigira bishira. Bivuze iki? Abantu twikundira imeshi kuko ari mujya kisaro, abantu twikundira amanywa kuko hari akazuba, hari umucyo, ariko ijoro ryaza tugatangira kwijujuta no kuvuga ngo bimeze bite. Nyamara mu gitondo hari iki? Hari amanywa. Hari indirimbo nanditse ndi muri harsh situation, ndavuga ngo ihanganire iryo joro, nicyo gicuku. Mu gitondo hari iki? Hari amanywa. Ihanganire ugo rugaryi, imbere hari iki? Imbere hari imeshya risarura. Abantu twikundira amanywa, twikundira ibihe byiza by'isarura. Ako ndajya nkubwire, nijoro ntabwo uzaritoroka. Nijoro rirahari kugira ngo uribemo, ahubwo uryihanganiremo kuko imbere hari iki? Hari amanywa. Nimvuga ijoro, umwuka w'Imana agusobanurira ibindi. Nimvuga urugaryi, mu rugaryi ni igihe cy'imvura, ni igihe cy'inkuba, ni igihe cy'imbeho, ni igihe umuturage mu cyaro twebwe, ni igihe umuntu waba gutatahije inkwi yashoboraga no kuba yabwirirwa. Kubera iki? Imvura ihera mu gitondo igwa ikageza nimugoroba cya saa 8 ikigwa, wabaga waratahije inkwi cyangwa se warasenye inkwi biterwa n'uko mu duce tugiye dutandukanye bagenda babivuga, kugira ngo cya gihe cy'imvura cy'urugaryi uzagere gute? Uzabona izucana. Ni ibihe biba bikomeye birimo imvura, ni na cya gihe mubona imivu yatembanya abantu. Kiriya gihe nacyo kigomba kubaho, kuko imbere hari igihe cy'izuba, hari igihe cyo gusarura, hari igihe cyo kubiba.
hari giye mu Rwanda tugira cyo bita ngo ni muri gashogoro n'igihe abantu baba barya umushogoro nyine nje abantu baba barya umushogoro n'ibijumba kuko baba barahinze barindiriye ko byera mbese n'igihe ninzara inyura makanya gato ku bantu babahinze cyane icyo gihe rero kigomba kubaho kuko imbere hari ikindi gihe cyo gusarura bya bindi bageze gute wabibye icyo nagushakagaho nuko menya ngo ihanganire iryo shoro n'icyo gicuko mu gitondo haramanwa ihanganire ibyo bihe by'urugaryi imbere hari iki hari isarura hari meshi ihanganire iyo situation mbi urimo ubwo burwayi byo bigirageze izo ntambara iyo magambo iyo nzara ubwo bukene ayo madeni nta kintu kijya igihora uko kiri ubuzima ni ikintu kiri changeable ni ikintu gihindagurika ubuzima cyangwa se ibihe birahindagurika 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 icyo naringamije ntegura inyigisho ni ukugira ngo umenye uyu munsi nubwo mbabaye ejo hari byinshi uyu munsi nibwo ndi mu kaga ejo hari iki iyi situation zayivamo wiheranwa n'agahinda nguheranwe n'ibibazo uheranwe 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 imana izakurokora izakuvana muri iyo situation urimo mu izina ryande rya Yesu kuko niyo nyiribihe imana niyo nyiribihe niyo yategetse ibyo byose biranavugaga byuko imana avuze ko isi kiriho iba nisarura amanwa nijoro imeshi urugaryi tazashira ni hamwe ndakuka koko ni nako biri koko amanwa ntabwo aracyari ijoro aracyariho ibyo nibyo bigomba kubaho re kandi tubishushanya mu byo gumwuka n'umubereho ya muntu Dawidi hari gihe yagezemo cyo kuba mu ishyamba aragira intama agwana n'inyamaswa zije gufata intama akazirwanya akazirukanka agwana n'imbwa agwana n'amadubu n'izindi nyamaswa mu ryango wawo ntawe mwitayeho bazi ko ari umushumba nyine aragira intama ari umwanura izo nkuru murazizi ariko agira n'ikindi gihe cyo kuba ari umwa ibyo bintu ujye ubyimajino kabyumva hari gihe cyo kuba yarari mu ishyamba aragiye amatungo inta nta nubwo ari n'inka n'intama yararagiye amatungo magufi wari uragiye agira n'ikindi gihe agira gute yicara ku ntebe y'ubwami ayobora igihugu cya Isiraheli hari ubugingo n'ubukiri kikiriho arandika mu mateka y'isi yari mu ishyamba icyo gihe cyo kuba mu ishyamba umuntu aragiye inama kiya kirangira akicara ku ntebe y'iki y'ubwami Yosefu yabaye mu gihe ajya mu rwobo aruvamo ajya kwa Potifari muri Egiputa agurishijweyo umugore wa Potifari muka Potifari ashaka ko baryama namubengutse arirukanka amwambura ishati anajya murega ku mwami ko yashatse kumusambanya akiruka bamubeshyera bamujyana muri gereza abamo ubwo haje igihe cyo kujya gute haje igihe cyo gufungwa abaza kurota inzozi imfungwa ngenzi ziza kurota inzozi yamubwira ngo no muri gereza umurimo w'Imana ugira gute ubayo urakomeza ni naho hantu ba mbere bakora Imana n'abantu bantu basenga ni naho hantu ha mbere abanyamasengesho ariko ni naho hantu ha mbere haba n'ibyaha kuko ni n'inzu y'ibyaha kujyayo ntibivuze gukizwa ahubwo hari igihe bitewe n'umugambi w'Imana ushaka kuba uri ku muntu hari abahinduka n'abakomeza bakamera gutyo hanyuma rero uyu Yosefu ubwo aba mu gihe kiki cyagereza cyo gufungwa ariko imfungwa ingenzi cyangwa abaroko bagenzi be baza kurota inzozi bari baturutse ibwami nabo aza kuba sobandura izo nzozi umwana amubwira ati wowe urahirwa kuko ugiye kongera guhereza umwami nk'uko ajya kumuhereza ariko ndagusabye nugerayo uzambabarire narahasomye ahantu nanjye nahasomye ndi muri gereza
aravuga ngo uzambabarire, uzamvuganire ku mwami amvane muri iyi nzu, uzamvuganire ku mwami amvane aha hantu. Bishatse kuvuga iki? Aho hantu ntabwo hari heza kuri Yosefu, kandi nta n'uwo hajya habera heza. Arangije wa wundi mugenzi we, kuko abonye amusobanura ibyiza niko bibiri ivuga, nawe ngo amurotora inzozi ya Rose, aramubwira ati wowe umutwe wawe bazawuca bawumanike, uzaribwa n'ibisiga, uzaribwa n'inkongoro. Barataha, niko byagenze. Ariko wa wundi ntabwo yigeze yibuka Yosefu. Ndayamubwire Imana itakwibutse nta muntu wakwibuka. Turashimira abatwibutse, turaho Yosefu yarari. Turashimira abatwibutse badusenyeye, abadusuye, namwe Imana izabasure. Abari bari ahantu henshi hatandukanye ku isi, Imana izabaha iki umugisha. Akenshi na kenshi kwibukwa uri hari ahantu biragora, ariko umuntu kwibuka ari hariya, uriya muntu Imana nayo ntizamwe mu bugingo. Kuko Yesu yabivuzeho, aravuga ngo azaberurira ababwire ngo nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe, kuko nari mpfunzwe nimwaza kunsura, nari nambaye ubusa nimwanyambika, nari nshonje nimwama ibyo kurya, n'ibindi. Bamubwira ati ni ryari twakubonye umeze gutyo? Ababwira ati ibyo mutakoreye kanaka runaka, wari uri muri situation runaka, burya nijye mutabaga mubigiriye. Dufite amategeko abiri iyo nyine. Itegeko rya mbere ni ugukunda Imana n'umutima wacu wose n'imbaraga zacu zose. Irya kabiri ni ugukunda bagenzi bacu. Iyo ayo mategeko uyakurikije, uyubahirije, yandi 18,360 nangahe Imana ya Mose yahaye Abisirayeli yose ubuyubahirijemo, kuko arimo imigabane imbere, gukunda Imana ndetse no gukunda ikiremwa muntu. Umuntu iyo ukunze umuntu rero ukora n'ibikorwa by'iki biba bihagije, n'ubundi ufite umutima gukora ibikorwa bya fekta kuri uriya muntu bituma Imana yishima ndetse n'umuntu agira gute yishima. So rero Yosefu niyibukwa, ariko Imana iza guteza ikibazo ibwami, mwamaruta inzozi kugira ngo itabare Yosefu. Imana ifite inzira nyinshi yanyuzamo kugira ngo ikuvane muri icyo gihe igushyire mu kindi gihe. Uri mu gihe cy'umubabaro cy'ibibazo, ariko imbere yawe hari ikindi gihe. Imana ifite inzira nyinshi. Hari uwavuze ngo Imana ifite inzira ngo ziruta imyenge ya supanete, ariko Imana ifite inzira nyinshi, kuko ni nyir'ibihe, ni we mutegetsi w'isi n'ijuru, niwe ukontura buri kintu cyose. Imana ifite inzira, ifite uburyo yakora, yakoresha kugira ngo ikuvane muri iyo situation urimo. Imana ifite strategy nyinshi n'inzira nyinshi n'abantu benshi yakoresha kugira ngo icyo gihe urimo umazemo n'igihe uve ukive mujye mu kindi gihe. Haleluya. So rero uyu Yosefu yakuwemo nuko Imana yohereje inzozi ku mwami, abura abantu bazirotora. Wa wundi aravuga ati nyamara hari umuntu uri muri gereza yari yaribagiwe. Abantu harya abantu bagushyira ahantu abantu bakakwibagirwa bitewe na situation. Iyo uri mu bihe runaka abantu barakwibagirwa, uba disappeared, urabura. Ariko Imana ishimwe ko ari cyanditswe nasomye, umuntu ntabwo ajya yibagirana mu maso y'Imana, naho even na nyuma y'urupfu ntabwo ajya yibagirana, akiri ku isi ntabwo ajya yibagirana. Abantu bakwibagirwa, ariko Imana yo ntabwo isi igiye gute ikwibagirwa, kuko ntabwo uri ikimanuka, ntabwo uri ikivejuru ku isi, uriho kwera umugambi w'iki wima, uriho kwera umugambi wa Data, urimo uratwarwa n'Imana, urimo uratwagwa na nyir'ibihe. Kuko ejo ntabwo haje, ejo ntabwo zikizaba. Umuntu wo kudutwara ni Data. Niyo mpamvu buri situation yose ugezemo uri umuntu w'Imana, ubanye n'Imana, menya ko ari ibihe Imana ishatse kunyuramo kugira ngo igire ikindi kintu yikuriramo. Nuzigira winubira situation iyo ari yo yose waba urimo, ibintu byose waba urimo, aho nibanye n'Imana neza,
komera ushikame igihe kinini utinze muri icyo kibazo umwanya munini ukimazemo imyaka myinshi ukimazemo imana nigutaba ni nayo myaka myinshi uzabaho uzamara urimo wenjoye ngabo bwa buzima imana igushyize mu bya bihe bindi imana igushyize so rero Yosefu abaributwe akurwayo asobanura izo nzozi umuryango wawe arufite inzozi bari bafite impano yo gusobanura inzozi ntabwo nzi umuryango wawe ikintu muhuriyeho umuryango ugira talent hari igihe abantu bafite icyo bita genetics uruhekane rw'amaraso ibintu by'uruhekane rw'amaraso uriya muryango wa Yakobo rero genetics zabo zari nziza bari bafite umwuka w'imana wo gusobanura ibintu by'inzozi kuko nibundi bajya kumugurisha muri Egiputa byari biturutse kuki biturutse ku nzozi ariko usanga benshi usanga genetics zabo ari ibintu bibi bagenda bahererekanya bibi by'imico mibi byo kunywa inzoga terekera kubwanwa ibintu nk'ibyo kuko nibyo nyine abantu bakera babaye iyo ni uwo mwuka wawe rero niwo bagenda bahererekanya muri izo genetics muri ibyo biruhekane rw'amaraso ariko ababo barafite karade nziza mwuka w'imana wo gusobanura iki inzozi impano Yosefu yagiye muri gereza ntabwo yigeze izimirayo hoye no muri gereza impano zirakora mwuka w'imana arakora none bitangaza birakora na situation nimwe uri kumwe n'imana wageramo yakuzimya urakomeza ukaka ndetse ukaka kurushaho ava muri gereza asobanura inzozi yarose inka zirindwi z'umwaku zinanutse n'izindi nka zirindwi zibyibushye za nka zirindwi z'umwaku zimira za nka zirindwi zibyibushye arota amahundo y'amasaka mabi cyane n'andi meza yayandi mabi aganza yandi y'ikimeza izo nzozi zisobanura ngo ni inzara y'imyaka ni uburumbuke bw'imyaka irindwi ako nyuma bugakurikirwa n'iki n'indi nzara y'imyaka igeze kuri irindwi akimara kubirotora farawo yagize icyikangagira ubwoba aravuga ati none ninde twashinga ibi bintu kugira ngo duhunike imyaka irindwi ibyo tuzarya mu yindi myaka irindwi najya nkubwire hari abavuga batajya bavuga ngo umwakubaho mwakubaho bibiliya ivuga ko barose inka zirindwi z'umwaka urumva se umwaka utabaho uhakanye ku mwaku utabaho n'amahirwe wawe yahakanye ubwo nuhakana ku mwaku ubaho uzabaze bibiliya iby'inka zirindwi zinanutse z'umwaku icyo zakoreye inka zirindwi zibyibushye umwaku ubaho Yosefu ahita agirwa ahita ahabwa igihugu ahita agirwa umuntu ushobora kuba yajira ibyo bintu imana yerekanye mu nzozi kugira ngo birinde iki icyo cyuho cy'iyonzara y'imyaka irindwi ibyo simbitinda Yosefu abavuye mu gihe cya gereza abageze mu kindi gihe cyo kujya gute cyo kuba manager w'igihugu cyo kuba minister w'igihugu umuntu ujera imitungo mu gihugu bituma n'umuryango we awuvanayo barishima nabo n'ibindi n'ibindi murabizi uwo ni Yosefu navuze na Dawidi mu ishyamba nanjye nakwivuga ubwanjye hari igihe cyo kuba muri gereza ariko hari n'igihe cyo kongera kuba muri sosiyete ibyo ni ibihe abantu tunyuramo bigenda bimeze gutya ayo ni amanywa n'ijoro bihora bisimburana uko iyo ni imeshi n'urugayi bihora bisimburana icyo ni igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro bihora bisimburana icyo ni icyo guseka n'igihe cyo kurabaho bisimburana ariko kuki mwibwira ko muzagira mu gihe cyo guseka abantu bumva ko azaba mu bihe byo guseka bishimye no ntabwo ariko bizahora hari n'igihe cyo guseka ahubwo ejo nakubwira nujya ugira mu gihe cyo guseka ujye useka wumva ushiriwe wumva ubimazeyo ariko nujya no mu gihe cyo kurira urire wumva uruhutse kuko bitazahoraho ujye useka bishireyo kuko bitazahoraho utazahora useka kandi ujye unarira wumva uruhutse rwose kuko kurira bitazahora ikintu cyose yaba icyiza cyangwa ikibi
ku mana byose ni byiza. Ubuzima bubi umuntu yaba ari wo gucamo cyangwa bwiza ku mana byose ni byiza, kuko bitazahora kuri uwo muntu biromiranyura biro biraca. Umubwiriza ibice bitatu murongo wa 11, igice cya gatatu murongo wa 11, Imana ivuga ko Bibiliya ivuga ko Imana yashyizeho yaremye ikintu cyose ari cyiza mu mwanya wacyo ari cyiza. Cyangwa reka tuhasome, reka tuhasome Umubwiriza igice cya gatatu murongo wa 11, haravuga ngo ikintu cyose yakiremye ari cyiza mu gihe cyacyo, kandi yashyize ibitekerezo by'ibihe kigiye cyiteka mu mitima yabo. Uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukazageza ku iherezo. Bene data, Bibiliya iravuze ngo ikintu cyose Imana yakiremye ari cyiza mu mwanya wacyo. Kibi kibi kiri guca ku buzima bwa muntu, kibi cyiza ku Mana byose ni byiza, kuko icyo iyo situasiyo umuntu arimo gucamo ntabwo izahoraho. Kurya n'ibihoraho, kubyara n'ibihoraho, guseka n'ibihoraho, kurira n'ibihoraho, kuvuka n'ibihoraho, gupfa n'ibihoraho. Buri kintu cyose ku isi, buri kintu cyose gifite igihe cyacyo cyategekewe, gifite umwanya wacyo cyategekewe. Hanyuma twihuse, buri kintu cyose nk'utwo twayibonye ifite igihe cyacyo n'umwanya wacyo. Imana yategetse kugira ngo ibyo bihe bijye biha bisimbura ku kiremwa muntu. Ni timetable Imana yaduhaye, ni ibintu Imana yandikishije kugira ngo tubyigireho. Ariko abantu kubera iki tutajya twiga ngo dufate? Kubera iki twijujuta? Twijujutira ibyo turimo turanyuraho turanyuramo, kandi tuzi neza ko ibihe bitajya bihoraho. Tuzi neza ko ibihe bihisimburana. Kubera iki? Icyo ni ikibazo wakibazaranye nk'ibibazo. Kubera iki ugira ideni ukijujuta kandi uzi ko bidahoraho? Kubera iki urwara ibibazo bikavuka kandi uzi ko indwara zidahoraho? Bari inshuro wagiye urwara kuva ukivutse, bari ibibazo wagiye uhura nabyo kuva ukivutse, bimwe wari uzi ko uzabigwamo byaratambutse. Wibaze nanjye nibaze, ibyo wanyuzemo bigutera imbaraga zo gushima no gukomera, wumva ko n'ibindi nabyo uzajya gute uzabitambukamo. Nari ndimo ndabahumuriza, ntihakagire igihe icyo ari cyo cyose kiba ku buzima bwawe cyangwa se unyuramo kikubuza kurya no kunywa. Kereka wiyirije, ntuzigere uhagarika kunywa no kurya, kuko niwo mugabane wagabanye hano ku isi. Ntihazagire ibihe uko byaba bikomeye kose bizakubuza kurya no kunywa. Salomo yaranditse avuga ngo niwo mugabane ikiremwamuntu kizakura no ku isi nabindi. Ibyo urimo wirukaho, amamodoka, abagore beza, iki uzasiga abana niba warababyaye, n'umugabo niba waramushatse cyangwa umugore. Hanyuma utwara ibyo kurya byawe mu nda, wariye n'ibyo kunywa byawe mu nda, ugende nta kindi. Kandi nabyo bizarangiraho mu gitaka. Nibaza ko mwizuka sinzi nibyo bizabihari. So Imana yo mwijuru ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana mukanya. Nibihe bihe urimo gucamo? Ese nizere ko wowe urebye video utari umwe mu bantu bajajinga bakira abantu imanza, bavuga abantu bitewe n'ibihe barimo baracamo. Kuko nababwiye ngo nta gihe na kimwe umuntu uriya muntu arimo kunyuramo wowe utacamo. Buri gihe cyose nawe wakinyuramo wagicamo. Kibi cyo gusonza,
kibi cyo kwishima, kibi cyo guseka, kibi cyo kurya, kibi cy'amadeni, kibi ukiri mu buzima, nta kigeragezo cyaba kuri mwene so utanyuramo na kimwe na kimwe. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo urinde ucira mwene so urubanza ukora bimwe n'ibyo akora. Turi abantu dukora bimwe n'ibyo abandi bantu bakora, ariko tugacirana imanza. Yesu yaravuze ngo urinde ucira umugenzi wawe urubanza kandi ukora bimwe n'ibyo akora. Imana itubarire cyane kandi Imana idufashe kugira ngo ibihe turimo tubyemere ko byakabaye, kandi tubyemere ko ari byo Imana yategetse kugira ngo bitubeho. Kumana ni ibyiza byombi, kuko izi ko bitazahoraho. Iryo somo Imana yarizi kuko nayo yaritanze, ariko twebwe abantu ntabwo tujya tubiha agaciro. Ibihe bibi wanyuzemo ni byiza, icyo ni ikimenyetso simusiga kigaragaza ko n'ubundi bikomeje. Uracyakomeje kunyura mu byiza, uracyakomeje no kunyura mu bibi, ariko Yesu yaravuze ngo, biravuga ngo uko yagiragejwe Yesu abasha no gutabara abantu bageragezwe, abasha no gutabara bari mu bibazo. Muri Yesaya aravuga ngo mbaye nkuretse akanya gato, ariko nzakugaruka ngufite imbabazi nyinshi. Imana ntabwo yakuretse icyo koza abantu barakuretse, ariko Imana nayo ntabwo yakuretse, irakureba, igufitiye imbabazi nyinshi. Imana yo mu ijuru rw'umugisha mwene data, uwo wakurikiye iyi video, nitwa Gakuru Fabrice, mwankurikiraga kuri Bohorwa TV. Wenda izina rishobora kuba wenda rigomba guhinduka ikabaya Evangelist Fabrice, byose ni kimwe. Bohorwa Evangelist Fabrice byose ni kimwe. Imana yo mu ijuru rero ibaho umugisha. Nari mbakumbuye abari Burayi, Amerika, Uganda, ari inshuti zanjye zimutse ndi mu bibazo. Mwese Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, ari Burundi, mu Rwanda, mwese mu bigabane gitandukanye, mu buce bugiye butandukanye, Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Mwongere mukurikirane amavideo yo kuri Bohorwa TV. Umwuka ni wa wundi, amavuta ni ya yandi, imbaraga ni za zindi, ahubwo zigomba kwiyongera kurushaho. Ijambo ry'Imana ribohora imitima y'abantu, ijambo ry'Imana rivana abantu mu byaha rikongera rikabaha ubuzima. Kuko Bohorwa TV cyangwa se Evangelist Gakuru Fabrice TV afite iyerekwa ryacu ni iringiri, niryo Yesu yavuze. Yaravuze ngo nimugende mu mahanga yose, ubwiza ari ubutumwa bwiza, abantu bazisita muzabatize mu izina rya Data twese ry'Umwana ry'Umwuka Wera, kandi muzabigisha kwitondera ibyo nasize mbabwiye byose, kandi aho muzabagera muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye, muzakiza indwara, mbahere ubusaranga mutangira ubundi. Inyuma y'ibyo ngiye tubikiwe ubwami, tubikiwe ubugingo buhora. Misiyo yacu ni ukubwira abantu ngo bave mu byaha, bave mu busambanyi, bave mu burozi, mu bapfumu, bave mu rwango, ishyari, amagambo n'ibiki byo, ibindi byaha byose bibi, bave muri bya bindi byose icumi Imana yabuzanyije gukora, n'andi mategeko arenga 300 Imana yabwiraga Abisiraheli, biriya byose tubivemo. Ariko nukunda Imana byanyabyo, ntwibangikanye, ugakunda umuntu mugenzi wawe, ukumva ko ubabare n'uburibwe arimo kuribwa nawe byakubaho, ukumva ko umututse ukuntu ababara ubabara bagututse nawe umututse ariko yababara, ya ndi cumi yose uzabugize gute, uyujuje ya mategeko yombi yose y'Imana uzaba uyujuje. Kubera ibintu bibiri byonyine, gukunda Imana no gukunda umuntu, ukumva ko ipfunwe umuntu afite yambaye ubusa, akababaro no kubura ibitotsi umuntu agira ari aburaye, cyangwa se wowe uburaye, cyangwa se ipfunwe wagira wambaye ubusa wambaye nabi, wumve ko n'uriya muntu, wumve ko na mugenzi wawe, kabone nawe nta kintu waba ufite cyo kumufasha,
gusa kumva ko we ari kimwe na uri ari kimwe na nawe ari kimwe na iyo niyo tegeko rikuru Yesu yasizaduhaye yavuze ngo dore ngiki tegeko mbahaye kune mugenzi wa nkuko wikunda so kuvuga ngo iri jambo nakunda kuri sesengura buryo ni gute nakunda mugenzi wa nkuko nikunda ariko naho kubwiye ngo uje kubimanaginga ibyo bitinde ariko umva ko uburibwe yagira umva ko ipfunwe yagira umva ko umubabaro yagira wagira nawe ariko byagenda nicyo giki imana ishaka n'ikindi nicyo ishaka nugo rukundo imana dushaka kumva ko uri yari kimwe na it is enough kumana birahagije so imana yo mwijiri wa mugisha reka dusenga imana kubwi ijambo ryayo tumaze kumva imana idukomereza imbaraga iduhe imbaraga muri bihe turiho turucamo bye bitandukanye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mana isi umwami wacu Yesu Kristo senga imana nanjye ndagushimye kuri imana inkunda kandi uri imana ikunda bene data ikimenyetso nuko watwerereje umucunguzi umwami wacu Yesu Kristo Yesu turakwinginze kugira ngo imitima y'ababana yongere ihazwe imbaraga mu izina rya Yesu ndabizi ikiremwa muntu cica mu cyiza ndetse n'ikibi byome nk'uko umuntu yabihisemo ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo ibihe bibi kuko ari byo twanga kuko ari byo twumva bituremereye nitujya tubigeramo ujye twambika imbaraga wambika imbaraga abantu bari mu bihe bibi wambika imbaraga abantu kugwa intambara zitandukanye z'ubuzima wambika imbaraga abantu mwami bari guhangana n'ibigeragezo bitandukanye ukize indwara uhora abantu wirukana abadayimoni utanga imbaraga z'umutima utanga imbaraga z'umutima ubugingo bwabo buhishanwe na Kristo ubugingo bwabo buhishanwe n'imbaraga za Yesu Kristo kugira ngo bwese azagaruka gutwara itorero babaru nabo bazabahamagare bazabe nk'umushumi ukwe mu muriro bazabe nk'igiti cyatwitse mu makara menshi mu itanura nk'amakara menshi atwitwe mu itanura hakabamo agati gatoya kiswe umushumi ukwe mu muriro natwe tube imishumi umushumi ukwe mu muriro natwe tube ako gati gakwe mu muriro kugira ngo data mwiza mwizina Yesu Kristo tuzabashe kubana nawe ubuziraherezo ubudapfa kuba mwisi ukayirukamo bikarangira udafite ubugingo ntacyo bimaze mwizina rya Yesu amazina y'abantu ahishanwe na Kristo kugira ngo tuzabashe kubana nawe mu isi nshya ndetse n'ijuru rishya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen ushaka kuba unkuri cyane bwo bwa mbere utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu gingo bwawe zamuri ikiganza cyawe cy'iburyo usubiremo aya magambo uvuga ngo mwami Yesu nizeye ijambo ryawe rihinduye ubuzima bwanjye kandi rirantsinze riranamuguye ndakwinyinze kubwi ijambo ryawe ry'uyu munsi numvise abari bwo winjira mu bugingo bwanjye umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye untegeke untware aheza mu izina ryawe Yesu uhereye umunsi amazina yanjye yandikwe mu gitabo cy'ubugingo ave ku muntu wese wari uyafite ave mu gitabo cy'irimbukiro yandikwe mu gitabo cy'ubugingo n'urukirwibutso kugira ngo wa munsi uzaza gutwara itorero nanjye amasi nanjye azahamagarwe urakoze mwami Yesu ndagukunda amen imana kwambika imbaraga imana gukomeza muri uru rugendo imana ikurinde imana ikwagure imana gusiga amavuta buri gihe cyose urimo gucamo humura kizarangira nanjye gere zirarangiye ngeze mu kindi gihe cyane none kandi zanashidikanya ko ubuzima bujye gukomeza ibyiza biri imbere muri Kristo Yesu ntago tuzapfa tuzarama ntago tuzakenyuka tuzabwira imirimo Imana tuzabwira abari imirimo Imana yakoze mu izina rya Yesu Kristo muryango wawe urindwe abana bawe barindwe fiance wawe warindwe imigambi yawe ijyaho itegeko ry'amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo izabashe gusohoza gusaba imwuka we no kunesha no kwihanganya muri Yesu Kristo Imana iwamugisha mu izina rya Yesu ni Fabrice turabakunda amen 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 amen